Deni, ndumva tumuha umwanya. Yego, mwamuha umwanya rwose. Nabyiza kabisa. Muhizi wajya mbere, noneho ukagira ibyo ucommentinga ku bantu byo bantu bavuze. Thanks. Ibyo mwavuze byose ari ukuri. Kubera ko nta bisobanuye ko byose ntari bisubize kubera ko hari nk'ibyo mwavuze ntavuze. Sinigeze n'umunsi n'umwe mvuga yuko FDR ntacyo zitwaye. Ejo nimugoroba mbere yuko iyi space mwishiraho navuze yuko FDRR na RDF bose batwishe ejo muri mugoroba washize nabivuze kandi ntabwo nabivuze kubera ko narinzi ko muri bushireho ibi bintu mbivuga rero kubera ko bose batwishe ahubwo aho dutandukaniye namwe nuko mufata ibya FDRR akaba ibyo mwamplifya nkaho aribo bonyine batwishe mukibagirwa yuko na RDF yatwishe kandi mubizi ari nabyo byavuba nubwo FDR nayo nokugeza ni umuseki twica njewe icyo navuze nahakanye naravuze ngo ntabwo ndahura na FDR kuva nakandagira muri Zaire muri 2018 uko niko navuze niyo navuze kuri YouTube kandi nubwo ngo kugeza kuva icyo gihe kugeza nabunuse ndahura nabo kugeza nabunuse rero ibyo ngibyo byo gufata ibyo mvuga mwarangiza mukabihindura kugira ngo mukunde munyite umwanzi w'abatutsi aho gaho reka mpagarukeho ntabwo ndi burenze kuri ibyo ngibyo gusa reka mabwire yuko abatutsi babi cyane babanze b'abatutsi bakomeye kurusha abandi ni M23 byo naboneye naragenda utaragenda uvuze ko uvuze injiji zishigikiye M23 warwanye muri CNDP wari iki wari injiji n'ubujiji bwa gutwaye reka ngubwire manzi wowe ntabwo kumwe narashe namo butungiyewe ntabwo ndi umwana w'ejo bundi reka ndagira ngo mwese abari hano banyumve nkuri byonzi nabikoze kuva kera mfite imyaka 14 uyu munsi mfite 40 urukunyumva yego rero njya kurasa mu butu namurashe twarahunze nta presque tout le monde babatutsi batakiba muri Congo ejo bundi muri M23 ejo bundi ya 2012 wenda ntabwo ndi busubire mu matonda ngingo ariko nubwo ngubwo president Kabila ntabwo ariwe president giseke uyu munsi Kabila yarivugiye n'akanwa ke aravuga ngo nta mututsi wahungiye mu Rwanda abari yo bose baratashe bari impunzi za 59 we ubwe nka president seke contraire nibyo president ubu ngubu namuya ya ukuriye ministre wa communication umuvugizi wa leta bavuga nta munsi n'umwe baravuga yuko abatutsi atabanye Kongo barabivuga buri munsi bakanavuga ko n'ikinyarwanda ari ururimi rwa Kongo bakabivuga nta ubashizeho imbunda n'agahato ikindi president Gisekedi wacu uyu munsi nshigikiye nkunda cyane ariko nkamukunda bikababaza njyewe mukundira yuko ababwiza ukuri akagaragaza neza ikibazo nyirizina cy'igihugu cyacu n'umwanzi wa nyawe ikindi cya kabiri reka babwire impamvu yabaga muri opposition mejeza mi ntabwo Gisekedi uyu nguyu ari wabaye muri opposition na se yabaye muri opposition twese twabaye muri opposition kubgeza muri 2012 agiye ku butegetsi njyewe abo twavuganaga cyane barabizi bo marerezima ntabari hano bamwe wenda nanabivuze yaba bari hano babyumva narababwiye ngo njyewe nihatorwa undi utari shadari nzava mu ishyamba sinzasubira no mu ishyamba nihatorwa undi utari shadari shadari kujya ku butegetsi byari Kabila usubiyeho ariko yaba Fayulu ntabwo yari Kabila yaba Gisekedi ntabwo yari Kabila n'abandi bose bari kwiyamamaza ku mwanya wa perezida ntabwo nari nzi ibikorwa byabo bibi nangwa byiza none nagize umugisha ugiyeho aratuvuganira mushaka iki njye mbora mu ishyamba gusa ubutarivamo kubera ko gusa u Rwanda rwabivuze mes chers amis makenga agiye mu ishyamba muri 2016 abandi bagenzi be ntabwo baje bakaba promoted hano ntabwo baba promoted kuri epoke ya Gisekedi ntabwo nzangenda mu kigare ngo kubera ko abavandimwe banjye babaye mu kigare cy'u Rwanda ibyo ngibyo byo mutoke imbere yangu ibyo ntabwo nabyemera nuko kama inzobe yari iri wiki yari ari muri M23 reka nongere mbabwire ibibazo nanjye nshobora gupfa hano muri Congo ariko nabanziza ingaruka z'amafuti yanyu mwebwe mushigikiye M23 na M23 n'abashigikiye u Rwanda na politiki yarwo ibyo mu byo niyo bagize ndabanziza amafuti y'abatutsi bamwe b'abanyekongo bashigikiye intambara hano muheto pardon gatoya muhizi
bari kukubaza kaminzobe yarari umumajoro mu ngabo za leta ntabwo ari muri M23 aramubije umva wirinda gushubije nashubije ngo nanje ubwange nje wose ndi kure mbe twose ndi kure mbe uri ordinary person no no wowe uri ordinary no Muheto wowe uri ordinary hear me out wowe uri ordinary wowe uri ordinary person kuburyo uwaza kakwica birumvikana ko yenda ashobora kukwitiranya n'abashigikiye umutwe bitewe n'ubwoko nawo barizwamo birumvikana wowe upfuye kuko you ordinary sofa uko nubwo ushyigikiye leta ntabwo tuzi any position you occupy ubu ngubu ariko dufite umumajoro wakoreye leta imyaka myinshi ishoboka hanyuma bamutera amabuye baramurya reka ngusubize ndabizi reka ngusubize okay bureka gatoya kugira ngo nsubize kuko ndabizi kurubuze kunsubiza leta nta kintu yigeze bikoraho abamwishe n'uyu munsi nta nkete yakozwe ngo ubwo majoro byibuze abantu bamuriye baracyakomeje kugira inyota yo kurya abandi nta enquete yakozwe icyo ni kimwe icya kabiri dufite perezida Kisegeti uri udafite hate speech muri we ariko akaba muri guverinema ye hakaba harimo abakoresha hate speech banagaragaza ko ntabwo umututsi ari umukongomani ahubwo ni umunyarwanda akabivuga Muhindo Nzangi akabivuga ku mugaragaro akazana n'amaresherche yakozwe hanyuma aho kugira ngo abe pini akaba uretse gato aho kugira ngo bamupinise bakamuvana ku kuba MP akajya kuba minister uwo muntu wakore wagize ivangura rimeze gutyo an excluding community imwe mu gihugu cya Congo Kisegeti ese koko ntibyaba ari ukuyobya uburari niba abo muri guverinema ye badashobora guhanwa bavuze amagambo avangura abandi ndongera nshireho uhagarariye Assemblée Nationale y'umunsi wa none wavuze ko Moise Nyarugabo kubera atanze opinion ye agomba kujya iwabo agataha kuko atari umunyekongo agomba gutaha iwabo ese koko ni gute Assemblée Nationale Perezida wa Assemblée Nationale akomeza kwidegembya yaheje yavanguye yirukanishije nubwo bitakunze ariko byanze bikunze amaherezo bizakunda kuko amaherezo y'imvira ni mu nzu akaba tarahanwe akaba gikomeje kugira umwanya we usanzwe ameze neza ntahanwe ntana byibuze ntitunumve na speech imukosora ese ntibyaba ari ukuyobya uburari uwo wita ko ari perezida wawe utagira ivangura reka nongereho kano kantu wenda bisubirize rimwe reka nsubize kimwe murongera mwindunda h'ibibazo reka nyemba nsubiza kimwe nimurangiza mubaza ikindi mpaka birangiye reka nsubize icya kaminzobe kaminzobe bo yes yari yambaye uniforme ya leta reka mbifate ndabyemera kandi yari afite grade ya leta reka mvuge n'undi base ne kuvuga Muhizi simple individu mvuge general base general tutsi uhuye wenda uhuye n'undi mu general nawe umu extremiste ufite ubwenge bukeya ari ndaza kukohereza ndaza kubahereza link ya publication nakoze y'abantu baba extremiste ngiye mbafatanye nk'ibigoryi aba extremiste babanye Kongo ni ibigoryi abatutsi bashigikiye M23 ninjiji ariko abanyarwanda bo nabagome kuko baba babikora babizi rero umu general nangu undi mu majoro n'undi muntu ufite grade wambaye uniform ya leta wo muri Kongo nawe bishobora kumubaho bikozwe na baba na za
n'ababagome baba inyora batazi gutandukanya umututsi numu na adui numutrete buriya umututsi witwa Muhizi numututsi witwa wenda X uri muri Kongo wenda tuvuge karambi wese wenda mwese munzi nangwa mwangacucu aba batutsi bakomeye wibera muri Kongo ushigikiye Kongo ushaka gukorana na Kongo ariko ntago bamuzi nangwa baranamuzi ariko kubera ko bamubona ko ari umututsi bakaranirwa kumutandukanya na adui witwa wenda X nangwa reka mvuge basi reka mvuge mwebwe muri hano mwebwe mushigikiye M23 mu Rwanda noneho ntibamenye guhunanukanya na murumuna wanjye ukorera u Rwanda na M23 bakagendera muri wa mujinya kubera ko mwebwe mwavuze yuko batutsi bose aribo bahuye bafite ibibazo muri Kongo ko ari iyo mpamvu mwafashe intwaro mu rwanya leta mwarangiza mugatera umujinya abo bantu barangiza bakica bene data b'abasirikare nangwa abandi bafite ama personality njewe da mutoya n'igikeri gihuye n'isuka ntabwo ntabwo njewe mfite akamaro nkuko inshuti ari kubivuga ariko izo zose ni ingaruka z'intambara z'amafuti tujyamo tuki expose twahura n'ibyago oya kubera ko iyi record kubera ko iyi space iri recorded ntabwo ushobora gutwistinga amagambo mvuze ndavuze ngo uri ordinary ntabwo mvuze ko udafite akamaro umuntu usanzwe ntabwo mvuze ko udafite akamaro ndavuze kugira ngo iri recorded ndavuze ngo uri ordinary ariko ufite akamaro kuko nago ntabwo ordinary ari utagira ari synonyme y'utagira akamaro oya navuze undi muntu rero ufite utari ordinary ufite personnalité zo hejuru ufite andi ma personnalité ushora kwicwa akitswa nabantu bagendeye muri rya majambo mwebwe mwatangiye bantu ba M23 wa Rwanda bwo kuvuga ko muturwanira twebwe abatutsi noneho navuze ngo amagambo ya M23 kuvuga ngo batangiye bafashe imbunda kugira ngo barwanire abatutsi bombanye Kongo ntacho dusanga ibindi bibazo nabandi mwarangiza mukabikura muri abo bandi mukabyitirira abatutsi nukuvuga ngo aba batutsi bose baba inosa tuza kwambara umwambaro wacu twarangiza abo bandi baba victime nabo b'ubuyobozi bubi bakaza kutwanga batekereza yuko natwe twabigize mu ruhare tukaba twapfa nk'abakama inzobe n'abandi benshi bagenda bapfa urukubyumva mboreka ngaruke kuri injustice bavuze yuko abantu bakora ibyaha nk'abandi bariye kama inzobe n'abandi bishe abavandimwe bacu barangiza ntibahanwe reka nkumenyeshe yuko injustice yo ntabwo na sinashobora kurenga kukuri ndi kukureba injustice irahari ku rwego mutajya muvuga ahubwo mwebwe muri iyo ngiyo wasanga mutanabizi ikindi abantu bajya bica abantu bose buriya mwese nshatse n'abapartaja intumbi ziba muri telefone zanjye zo ku magrupe ya WhatsApp zija ziza zikuzura ngasiba z'abasivile bo mu gihugu cyose ariko nta na hamwe urumva urubanza rw'abantu bisha abandi hano muri Kongo ni ikibazo gikomeye kiri rusange n'ubu ngubu ejo bundi twahuye na guverineri twarimubwiye nubwo twamubwiye ibintu byinshi icyo numvise mu byo twavuze bakoze ni ugukora desante cyokora ngo bakoze desante nubwo twifuzaga ko bakora desante na guverineri akajyayo ariko bohereje byibuze intumwa nabwo barakoze basubije bimwe mu byo twabasabye twizeye ko n'ibindi bazabisubiza ariko injustice nayo twarayivuze ntabwo abatutsi bahohoterwa aribo badakorerwa justice kuko hariho n'andi moko natanze n'ingero z'abantu bapfiriye ahantu hitwa ngururu n'epfo y'imahanga hepfo y'ahantu hitwa ikazinga urukwerekeza muri Warikare aho hapfuye abantu barenga 29 pariku hapfuye aho hantu hitwa ngururu hepfo y'imahanga hapfuye abantu 29 bicwa nta mututsi n'umwe wari urimo ariko n'ubu nta butabera bwabaye bisobanuye ngo ubutabera buri donc injustice iri kuve irakavaringa igihugu cyose kandi reka mbabwire Gisekedi mwe kujya mumuhohotera rimwe na rimwe je vuzampuri Gisekedi yagiye ku butegetsi adahirutse ubutegetsi bwose bwari buriho ariko muri iyi minsi reka mbabwire wenda abantu banyumve yaragerageje akuraho guverinema yose ayikuraho ashyiraho iyindi uyu munsi M23 yateye abaguverineri bose yaragiye yarari hafi kubamaraho bashyizweho na Kabila les administrateurs benshi bari hafi kuvanwa ubu yarari gukubura ashaka gushyiraho abo azajya avuga bakamwumva bakagenda muri optique imwe rero
gisekedi gutegeka kino gihugu ntabwo ari gutegeka urugo n'urugo ari abagabo barunanirwa nkanzwe rero ntabwo byakorwa nkuko twebwe tumva byakorwa mu kanya gatoya je vous en prie muje munenga ariko mugire naho mushima ibyo mushimye mubifateho mubikomeze ibyo munenze mufatanye n'uwo nguwo muri kunenga kugira ngo byubakwe mureke intambara mureke gushigikira abicanyi muze dufatanye urugamba rwo kurwanya yo injustice maze murebe ko ibintu bitazaba byiza mureke kwambara gutuma ubwoko bwacu bw'abatutsi abanyarwanda babwambika M23 n'amayire yabo ibyo ngibyo nibyo ndi kuvuga ahubwo none nashakaga kukubaza guverineri ko mwamusabye ko akuraho izo bariyeri abantu bagahunga kuko nubwo uvuga ko dushigikiye M23 ariko nta bihamya bihari byo kuvuga ko tubashigikiye ahubwo twebwe turimo turavuga tuti se kubera iki ko nani iriya etat de siège yabayeho M23 ikiri hanze yari ibereye hiki ese icyo iyo etat de siège yabereyeho yaracyabaye acibwe ni ukuvuga ngo mayimayi zirimo zirarwamo ni ukuvuga ngo FDL zirimo zirarwamo ese wemera yuko mayimayi ubiri gufatanya na leta na za nyatura zikarwanya M23 ese mu mategeko wize ibyo babyitika nakumvise reka ngusubize kandi ndagusubiza wenda mvise mbizi imana guha umutima wo kunyumva ibijyanye ariko winjira urubanza ndimo ndakumva turimo turasharika amagambo mwarambamuye rwose imiterere yanyu iri traumatika nge tambabwira nge nande ko ntari nakuvuga ariko mwiza ko nta hantu turahura ngo mwitaze ubu wavuze mugani n'ose wanuri kuvuga ariko ndimo ndakubwira ni mureka nsubize yarimo nsubiza nari mwaje ikibazo habayeho etat de siège kandi mu byukuri etat de siège yabayeho mu metro ikiri hanze ariko ikigaragara amakuru tuhabwa na UN leta ya Congo iri birakorana na ya mitwe yashyiriweho etat de siège ngo bayirwanye nanjye narimo mvuga ni Muhizi n'umunyamategeko ibyo babyitika ikindi kintu nakomozaga nashakaga kuvuga ho kijyanye n'uriya rukwebo yagiye Bukavu abamayimayi bamaze abanyamurenge ageze aho abwira abantu b'i Bukavu ngo perezida ni mayimayi ibyo ngibyo ni mesaje ishaka kubwira iki abanyamurenge icyanyuma ndandangiza sindi bwongere kuvuga muri iri joro ese ko avuga yuko extremisme yacu ariyo itera abatutsi bo muri Congo gupfa ubuzi mu mategeko yize ntabwo icyaha ari gatozi ntabwo umuntu azira icyaha cye umuntu azira icyaha cy'undi niba se koko ibintu iby'imitwe igira nabi ubwoko bwayo buyizira kubera iki ubwoko nyaturito turukamo butabizira kubera iki ubwoko mayimayi turukamo butabizira kubera iki ubwoko kodeko iturukamo itabizira kubera iki reka nkubwire yuko mudacumura yishwe muri periode ya kisekedi n'uwamwungirije ku kanya bamwishe icyo gihe bo habayeho intambara zitandukanye za mayimayi nizo n'aba bose bagarutse bakaza gufasha FARDC kurwanya M23 abo bose niba utabizi bararashwe kandi barashwe kuri periode ya kisekedi barasenyerwa pe muri 2019 iri kurangira kugeza ejo bundi ubwo batangiye kwiyunga na FARDC reka nkubwire impamvu rero ntabwo nigeze njye inama na chef d'état major nangwa umuvugizi wabo nangwa kisekedi kugira ngo izi mayimayi n'izi milisa zose zifatanye na FARDC ariko hari ijambo ngiye kukubwira bo mwese ni mwese rekane ku siburamanzi ubu ngubu utewe uratabaza iyo utewe uratabaza watabaza rero uje kugutabara wese uramwakira ntabwo uvuga ngo uyu nguyu noneho uyu yanoge uyu mwana ejo bundi yanyiciye umuntu ejo bundi yantemeye inka uyu si mushaka mu bantabara kandi uri gutabaza reka mbabwize ukuri izi milise zose ziri gufasha FARDC uyu munsi ntabwo ndi uya kane kubera ko
nja mbibonera namaso yange jo bune nandi burungu kandi sindi bubeshe ibizwi na buri muntu wese nazo ubwazo zibyivugira ibyo nsinjya bishobora ariko iyo utabaje abagutabaye bose urabakira ni gutyo haje izi milise zose ziza gufasha FARDC ubwo yari gemramiwe M23 na RDF bari kuza gufata ubutaka butandukanye amateritwari atandukanye amateritwari atandukanye ambazona atandukanye ahantu hatandukanye bagenda bahafata bahafata bakonkera igihe batangiye gukora amakonkete baza gufata ahantu nibwo leta yatabaje itabaza uwaje wese gutabara yaratabaye nibihugu bindi byaratabaye ndetse nkanzwe abaturage bitwa ngo nabato defense bo ico ngico sasone quelques fois mare kumva yuko ushobora gutabarwa warangiza ugatabarwa nabo nubundi bari basanzwe bitwa banzi bawe warasiye abamambere babo kuko ndabizi neza njyewe ntabwo nabari hano abari hano kuri space baba muri Congo barabizi yuko izi milise z'abanyatura z'aba mayimayi zararashwe pe muri masisi ziraraswa ku buryo bufatika zirasenyerwa muri 2019 nagiye wari karenja ni gatoyi ni hepfo za mangeri nagezeyo habayo mayimayi cyokora nta FDR nubwo bamwe baje bambeshera ngo hari hari na FDR hazari ziri bari barazikuyeyo hari mayimayi cyokora nyinshi nyinshi ku buryo mutabyumva buri muturage wese yarameze nk'afite imbunda ariko igihe president yaragiye kuzirasa nje ubwo babgaranyishe bunyica ndi kuvuga se imbunda nabonye ira hepfo izi FARDC nziza abasaza bafite imyaka 90 ubukoko zifite ububasha bwo kurasa zira mayimayi mbona c'est presque impossible ariko ngira umugisha ngiye kubona bashizeyo forces zabo barabarashe birashobotse ahantu henshi kugera za gatoyi niyo hepfo yaho hari hariyo n'imahanga hari hariyo FARDC kandi zagiyeyo zirashe izo mayimayi zari ziriyo nizo nyatura ibyo ngibyo byarabaye twese turabizi kiretse kubyihakanishwa ku bushake ariko byarabaye nukuva rero niba leta yaragerageje igakora ibishoboka byose ikarasa milise ariko hakaza milise ifashijwe n'ikindi gihugu nako igihugu cyitwaje milise kikaza cyitwa M23 ngo kiri kurengera abatutsi kandi nari mvuye wari kareje mu minsi ishize imbere yaho nagezeyo abasaza baho barambwira ngo bari baheruka umututsi muri nonande none ubu ngubu sinakandagira kubera ubwoba cokora nubwo baje bambwira ngo njyeyo nkagira ubwoba nkavuga ngezeyo nshobora guhura n'igihe ababutsi kikagira ngo wenda nanjye ndi umuntu wa M23 waje kuneka nkagira ubwoba bwo kujyayo ariko baje bazana hani wanjye hani goma nkabafata nk'abavandimwe nanjye bakamfata nk'umuvandimwe niyo byanakomeye bazi yuko njyewe ndi radikale kuri M23 bazi kandi ndabizi nanjye yuko ntabwo nyikunda simba kunda ba M23 pepe nukuvuga ngo nibo baduteje ibyago ubwo abadutabara bose baza wenda bo entre game hari gihe wenda nyuma ya M23 bazakomeza bakarasizo mayimayi nizo nyatura nkuko bazirasaga mbere yuko M23 baho ariko umutwaro uremereye wamaze kuvaho kuko ibyo ngibyo nibigaragara ibijyanye no kuvuga ngo rero ngo ngo ntuza ngo uriya president parlement yaravuze ngo president ngo wa republika ngo kisekedi ngo ni mayimayi mayimayi reka mbabwire uko yitwa mu ndimi z'iwabo uko njya mbabaza njyewe njya mbabaza nigeze no kubivuga kuri space nabyanditse hano abajya kurikira space zanjye nigeze kubaza ngo mbese mayimayi ni iki cyo gihe cyantuza nyine cya uriya president parlement ndabaza se ubundi mayimayi ni iki baravuga ngo ni autodefense autodefense rero nkaza kuyihuza n'ibyo twita nibyo abanyamurenge bita autodefense arizo twirwanaho kwirwanaho autodefense ni ukwirwanaho mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo nigeze no kubivuga muri space hano ndi kuhabona abanyamurenge bamwe nabo bagiye kumera nka bagenzi banjye bashigikira intambara bakanga gushigikira leta kwirwanaho no gukora autodefense ni kimwe n'igifaransa kinini ni ikinyarwanda bisobanuye ngo mayimayi nazo ni zatwirwaneho nyinshi ubwo rero Kisekedi preza parlema yavuze ngo Kisekedi ni mayimayi ntabwo ndi kuzinterprete ndi kuinterprete ibyo ntari mu mutima wa nyiri kubivuga yaza kuba ariwe mwabajije wenda kubivuga neza kundusha njyewe ntekereza yuko yamwise mayimayi nk'umuntu uzi kwirwanaho kandi azi kwirwanaho pe umuntu yashoboye kwirwanaho
arangije ajyana Kagame muri Rwanda agezeyo ahita agaragaza yuko ari we bose wa M23 nyuma yaho bajya muri America meme shows buri gihe akamwe expose bigakunda azikwiranje n'ukuri azikwirwanaho afite amayere yo kugaragaza neza aduye ninde ni nayo mpamvu uyu munsi ngo mitarafatwa niyo mpamvu batari bashobora neza neza kugera muri Masisi ntabwo bari bakandagira neza muri Masisi ketse mu ishyamba by'ibirunga uko kwirwanaho kwa Kisegeti ndagushigikiye yabahubwo yarashobye kwirwanaho kurenzaho agakuraho M23 tukayibura ntizongere no gukandagira kuri buno butaka bwa Kongo yo n'u Rwanda bikatuvira ku butaka ubundi akazagaruka karasamayi mayi n'izi nyatura byose nizi FDRR byose bikava hano tukabona umutekano akarasaba bikorwa ngo ngwiki akarasaba abafatanya bikorwa ubundi ndiye barasaga se oya ari ubu ngubu ho bari gufatanya kumugaragaro ntabwo tubizi iri nyuma nifuza ko azabarasa ngewe nico kivuzo cyawe wifuza nyine ibyo wifuza si byo bizashirwa mu bikorwa kuko urinde se ngo ibyo wifuza bari bishirwa mu bikorwa Bizaba siko ntabizi wa muhungu we ko ntazi bizaba mbere y'ejo. Nyine twe turavuga ibiraha uyu munsi wa none biratwereka yuko hari umubano mwiza hagati ya FDLR na Nyaturana na Mayimayi na ingabo za leta hari umubano mwiza. Rero ugiye ku predictinga ngo hari bibi bizaza waburi gukora yaba ari prediction. Kuri nyiza abarashe akabakura hano muri kino gihugu cyacu byaba byiza kuri njyewe. Nge ndi kuvuga ibyanjye ntago ndi kuvuga ibyawe nyine njye turi kukubwira. Ibyanjye ndiri kubwira wena ngiye kureka espoire biriya bintu yayivugiye mu gaca komokamo uriya president wa parlement nekereza ko nubwo busobanuro utanga abuzi cyane yenda binarenze ariko wenda icyo utabashije gusubiza nuko nakubajije nti uwo president uvuga ko yasanze hari guverinoma ihari agatangira no kuyikuraho ni nawe wa promotinze Muhindo Nzange nyuma yo kugaragaza ko yakoze recherche z'uko abatutsi atari abakongomani uwo president cyo ntabwo abashe kugisubiza ntabwo nigeze mvuga yuko aba extremists bose yabarangije we ari ko arawe promotinze ni buhoro buhoro ibintu ni buhoro yamusinga gute umuntu w'extradinga bene wanyu avuga ko atari abanyarwanda tegereza ibya Muhindo n'abandi bose baba extremiste ahubwo ngo twongere ibyago mu bindi tumuhe umwanya tumufashe kumwerekana ibyo byago ababiduteza aho kugira ngo tube ibyago mu bindi by'abanyekongo aho ngaho niho njewe tutumvikana nge namwe ni ukuvuga ngo niba tuzi ko Muhindo ari aduyi koko akaba avuga ko batutsi atari abanyekongo twarangiza natwe tukagaragaza noneho ko tutari abanyekongo kubera ko turi gufasha u Rwanda kuza kuduteza ibyago ndabyumva ibyuvuga ndabyumva ahubwo ndi kukubaza uwo president uvuga ko we atari umu extremiste atari numu atari atana discriminating ari umuntu uraho ngaho uri inclusive uwo niwe ufashe Muhindo Nzange umaze ku excludinga ubwoko bwawe avuga ko bitashoboka ko baba bakongomani anakoze recherche nyinshi nyuma yaho amuha promotion ese ntabwo ari abafatanya bikorwa ni gutuwa promotion uwamaze ku excludinga agace kamwe kubwoko kuburi mu gihugu cyawe kweri kuri gukora cover up ndagira ngo icyo kintu gisobanure bano bantu baraha Umuhindo Nzange ni aduyi ariko the same aduyi yabaye promoted uri kuvuga ngo tumuhe igihe gute ari gupromotinga aduyi none mwebwe reka nkubwire ofete haraho utari kunyumva kandi kubera wenda bo sinzi impamvu nabo ndi kumenya impamvu utari kunyumva ngiye narakubwiye ngo ndi umusiviye uraho usanzwe ngomba kukubaza nk'umunyamategeko nk'umuntu uba muri Kongo nk'umuntu unzi kuva ngomba kukubaza rero niba ndi umugabo sinjye nakubwiye neza ukuntu wavutse byose n'ibiro wavukanye nabikubwiye ndakuzi njye nkuzi neza ni ukuvuga ngo reka nongere nsubire mu ijambo navuze kare ntabwo kuyobora igihugu ari ukuyobora urugo hari n'abagabo bananirwa kuyobora ingo nkanzwe kuyobora urugo icyo nakivuze ni ukuvuga ngo ibintu byose reka mabwire ariko ubundi kubera iki mujya mubona yuko ibintu Kisekedi ashobora gukora muri abse d'etat mu masegonda
mu gihugu yinjiye madakuyeho leta yose ngo ashire hiye igihe twapfuye mu Rwanda sizari ngaruka z'intambara z'abacengezi kandi byitwa ko leta yamaze gufata igihugu nuko uvuga ngo ibintu byose ntabwo gisekedi ashora kubikora umunsi umwe ngo abirangize no gukuramo imitima yabo ba extremiste sakute bigomba gufata igihe rero ntabwo wanenga gisekedi ibintu agomba kubikora buhoro buhoro ariko ibyo yakoze n'amagambo avuga nibyo yagiye akora kuraho izo guverinema ubwo niki si muri manda y'ubutako atari kumushiramo noneho nango akamushikiriza ubutabera ibintu byose ntabwo wabikora umunsi umwe ibyo nawe ubwawe bagushize ku butegetsi buno ngo uhite ubikora ushora kugonga igikuta nangwa wowe akabare bakugonga ahubwo agomba gukura ahita mbikora ariko na sinahita mbikora ni gake gake ariko at least amaze kugaragaza ko ari umwanzi w'ubwoko runaka at least habi namurekeraho yarari ariko simwe promotion ariko iki nicyo ndi kuvuga uha promotion gute et d'ailleurs akora interpretation ya Azarias Ruberwa amaze kugaragaza yuko abatutsi atari abakongomani yabaye applaudi na parlement yose baramwaplaudishe noneho ahita naba populaire muri iyo minsi yakurikiyeho as a result aba promoted ese ni gute ushobora gupromotinga naho gukora ibintu gakega kabyo ndabyemera aho gupromotinga uru kubiba urwango mu gihugu cyawe gute aho rero ni utari kumpunda sinoge cyane ko utari no kuhashikira usubiriramo gatoya okay icyo uvuga ngo gukora ibintu gakega ke uri mutegetsi wese w'umunyabwenge yabikora birumvikana ahubwo narivuze ngo ahabi iyo amugumisha aho yarari noneho ntahenge nyuma yo kwenterpera Azarias Ruberwa amaze kumwandagaza amaze no kwerekana impapuro zigaragaza ko yakoze recherche ko abatutsi atari abanyekongo amaze kuba applaudi na assemblée générale yose as a result